Adei, Muraha, Shuti Bavandimwe, Bana Tujaye, Bahanzi, Shuti Zajanlik, Banje Kubasuhuza, Kristo Yesu akuzwe, Yesu ashimwe. Murabona amasaha ageze, turifuza yuko gahunda zacu tuzihutisha kugira ngo abantu batahe kare ejo n'akazi. Muri aka kanya ntabwo twatangiza uyu muhango wo kwibuka umuvandimwe wacu tutabanje kwiragiza Imana. Reka nsabe Pastor Bernard yigire hino aturagize Imana. Yesu ashimwe. Reka tutangire iki kirori tukiragiza Uwiteka. Mana yacu, mana nziza, mana ikomeye, mana ihambaye, turakushimiye ku rukundo rwawe wagaragaje ku buzima bwacu kuko wakomeje kuturinda. Twari twasinziriye tutazi hano turi, ariko urukundo rwawe rurongera ruratubyutsa data ukomeza kubana natwe umunsi wose kugeza maya masaha. Iki kirori data tugishize mu biganza byawe. Ubwacu nta kintu twakwishoborera kuko imitima yacu yuzuye agahinda, yuzuye umubabaro, yuzuye amaganya, kuko inshuti, muvandimwe, umwana, umukozi, umucuranzi yatuvuyemo. Rero Mana, nacyo dufite cyo kuvuga, ariko tuzi neza ko uracyahari. Nuko imitima ifite agahinda, nuko imitima ifite umubabaro, ariko wowe Mana yacu uyu munsi wari wuzi neza yuko tuzaterana hano kubera uyu muvandimwe. Rero turagusaba data, uturebere mu maraso yamenetse ku musaraba, umwuka wawe wera abe hano atuyobore, imbaraga zawe zigwire hano hano. Icyo twanze ni umugambi w'umwanzi Satani, ku izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, imbaraga zawe n'ubuntu bwawe vubane natwe ku izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Arakoze Pastor. Nk'uko nabibabwiye na gahunda babahaye uyu munsi cyatuzanye, twese turakizi, twaje kwizihiza, twaje kumva amateka y'umuvandimwe wacu Jean Luc. Iki gitaramo urebye kirabi cy'abahanzi, niyo mpamvu mu kanya hariye musindi buhe umwanya agakomeza kubiyobora. Umuvandimwe wacu watuvuyemo yifuje yuko kuri uyu munsi yavuye mu mubiri hazaba igitaramo, ntihazaba amarira. Yewe nibiba ngombwa baririmbe, bacurange ku buryo umuryango n'abavandimwe batazagira agahinda, ahubwo bamumuherekeje ibyishimo. Ni kuri iyo mpamvu rero uyu munsi nimubona ari abahanzi bawuyoboye, ntimubitekerezeho cyane, niko yabisabye. Ariko reka mbanze mpe umukuru w'umuryango aduhe ikaze muri aka kanya. Muzehe Karikiti, nagusabaga ko waza hano imbere
bavandimwe shuti ababyeyi ba Jean-Luc mukomeze mwihanga kandi kimpagaritsa hano kugira ngo nshimire abantu bose muri ibi byago twagize batubaye hafi igihe kirekire ndashimira umuryango abavandimwe inshuti bafashe umwanya wo gufata igihe kirekire bakaba baricaye iruhande rwa nyina wa Jean-Luc bakamufata mu mugongo na n'ubu mugikomeje ubundi muri iyi minsi uyu munsi ni umunsi w'akazi abantu bavuga bati reka tugende tujye gukora ariko tujye mu rugo turuhuke ejo tuzazindukire ku kazi ariko ibyo mwabizirikanye muravuga muti nyuma y'akazi ibikorwa runaka turakomeza tujye aho abahanzi baduteguriye abakoranaga nabo nawe kandi nabo turabashimira ndabashimira iki cyicaro bahanzi bo mu Rwanda ndashimira ahantu mwateguye ubwitange bwanyu n'igihe cyanyu mwafashe muri iki gihe cyose Jean-Luc yatuvuyemo igihe kizacyari kirekire ejo haracyari gahunda mpaye ikaze famiye yavuye i Burundi papa Jean-Luc ari kumwe natwe hano Jeanine turakwihanganishije nk'umuryango kandi tuzakomeza kuba kuba hafi ukomeze mwihangane rero dukurikire gahunda zose uko ziri bugende mutuze twumve ibikurikira abateguye ibi birori prema mwakoze turabashimiye turabashimira ubwitange turabashimira umurava hari ibyo tutari tuzi tubonye none iki cyicaro nibo bagiteguye ntibyoroshye harimo ubwitange harimo uburyo harimo ibintu byose ni ukuri turabashimiye nk'umuryango kandi tukiri kumwe kugeza ejo murakoze mbere yuko mpa ijambo mugenzi wanjye ngo akomeze ayobore iyi gahunda reka nanjye mbahe itangazo rya gahunda y'ejo byihuse ni ukuvuga ngo umubiri wa Jean-Luc Karamuka tuzajya kuwufata tuzajya yo kare ariko tuzawufata saa yine tuwukuye ku bitaro bya district ya Nyarugenge tuze tugere hano saa tanu ubwo tuzaba twitegura uburyo biri bugende hanyuma saa sita hatangira amasengesho kugeza saa saba kugeza saa munani dutangire dusezere nyuma yo gusezera tuzafata urugendo tujye i Rusororo hakurikireho umuhango wo kubika umubiri mumva murakoze nasubiza ijambo MC koze umuvandimwe w'umuryango twebwe twitaga Junior ubitaga Jean-Luc akomokamo banakoze gusa naho batubwira uko gahunda iri bugende icyo dukora no kuyikurikiza buri mugoroba rero mugoroba akabara nk'uko n'iminsi ibanjirije mugoroba yabaye ariko n'umuvandimwe wacu kugira ngo bakomeje kubyita umugoroba w'abahanzi n'ibyo wacu watuvuyemo turamuherekeze mbere yuko nakira
Nakuba Aimable, umuyobozi muri Minisiteri ushinzwe umuco. Umwe mu bahanzi batabarutse hambere aha kandi abenshi bafatiraho n'urugero yitwa Rugamba Sipiriyani, yaririmbye indirimbo yitwa Umurage w'Intore. Avugamo byinshi abategura kugenda kure cyangwa se uko abantu azabasize kuri iyi si bazabyakira, anababwira ko bazinjira ijuru ahamiriza kugira ngo ababwire ko nibasigara batazasigara bafite irungu. Njyewe nzinjira ijuru mpamiriza, namwe muzasigare muvuza impundu. Agenda avuga ibintu byinshi cyane muri iyo ndirimbo, ariko abagira ngo ababwire ko iyo ijuru waryiteguye abasigaye buriya bakwiye gutaramira iyo wari intore ahubwo aho kukuririra. Ndifuza ko Umurage w'Intore twese twawugira nonaha ku bwa junior, twawugira nonaha nk'uko Rugamba yabivuze kandi yabivugiraga buri ntore yose. Munyemerere rero muri mwanya nakire Nyakubahwa Aimable Twahirwa, umuyobozi muri Minisiteri ushinzwe umuco, n'inshuti y'abahanzi, nawe ubwe n'umuhanzi igihe kirekire azi junior kandi afite n'ijambo yamugenera cyangwa yanagenera n'umuryango muri mugoroba. Urakoze cyane. Urakoze Basil n'uwakubanjirije. Umuryango mugari wa Karamuka, babyeyi, inshuti, abavandimwe ba Jean-Luc, twe twamaze igihe kirekire tumwita Junior Multisystem. Ubwo ni impamvu yabyo muzagenda muyimenya. Iyo umuntu bamwise Multisystem ni ukuvuga ko aba afite impano idasanzwe. Twe abaje hano kare twakomeje kumva indirimbo zakozwe muri studio na Junior, umuhanga ku buryo umwe wese yabisobanura. Za ndirimbo muri ya mvugo y'ubu bita hits ni nyuma y'imyaka ingahe indirimbo nyinshi zakozwe na Junior? Yari umukozi w'umuhanga kandi umukozi ukunda umurimo we. Uyu munsi rero turizihiza ubuzima bw'umuntu watanze ibyishimo. Byanshimishije cyane kandi binkora ku mutima. Mwe mwicaye aha ngaha nimuzi abantu bicaye hariya b'abahanzi bakomeye muri iki gihugu, bakomeye. Je suis mieux placé kugira ngo mvuge abahanzi bakomeye bagendanye bataramanye na Junior Multisystem, bose bari hano. Ni naryo jambo nyamukuru nshaka kugeza ku bahanzi. Isolidarite, uku gukorana no guhaguruka ku kibazo cya mugenzi wanyu, nicyo twifuriza iyi sekta y'abahanzi. Ntabwo mushobora kumva ukuntu abahanzi bavuye hasi kuva Junior akoze accident, bakoze ibintu bikomeye cyane. Uyu mutima rero wo gukorera hamwe niwo twifuriza abahanzi, cyane cyane mwe mucaye aha ngaha nabonye generasiyo yose. Basil abivuze neza, ni inshuti n'abantu twagendanye kandi nzi ko ari abahanga ku buryo bafite icyo bamarira barumuna babo. Gukorera hamwe rero kudufashe kubaka ejo hazaza kugira ngo tuzajye dutungurwa n'ibyago nk'ibi kuko tuba mu isi y'ibyago. Ndashimira cyane uwitwa Uncle Austin na bagenzi be ukuntu bavuye hasi rwose bakora ibintu bikomeye. Reka ngaruke ku muryango. Njye Junior namubonye agitangira gukora ari muto, ko natwe twari tutari tarakura cyane.
ariko famiye tu baranzi kera nyifite imisatsi ko twabanaga ibujumbura ari mama we ari abavandimwe bose baranzi niwo twabanye ibujumbura ariko umwana yatubanye igitangaza hano naje kumenya ko ari muri famiye karamubwiye ejo bundi rwose nta nubashize igihe kirekire bakoze accident numuhanga rero udasanzwe numuhanga ugiye yasize izina ryiza icyo nacyo ndacyensistaho cyane aba producers abantu bose bari muri showbiz abahanzi bacu bakunda kintu bakunze kwita ngo gutwika cyangwa kumva ngo bafatanye beef uyu muvandimwe agiye nta beef afite indirimbo zaje zitangira kugihe nago yabeshyaga abahanzi nayo ni ndangagaciro tumwe gukomeza reka mbasabe mugire izo ndangagaciro zo gukora imirimo noze kandi umurimo ugaragarira bose umuhanzi rero ntabwo ajya apfa ibihangano bye twabyumvaga hano mu kanya igihe cyose uzumva igihangano cyakozwe na Junior Multi System uzamenye ko akiriho yasize inkuru nziza aho dutuye nonge kandi gusaba umuryango kwihangana aho kwihangana ntabwo byoroshye kubivuga biroroshye reka dusaba Imana twubaha twese dusenga ariyo itangiye humure mu muryango murakoze murakagira Imana akoze cyane Mable nabivuze ko ari nubwo ari umuyobozi mu rwego rwa leta ngubu n'umuntu wabaye muri urugendo rwa muzika rwose buri kintu cyose avuga buriya abafite reference ntabwo kubatazi wenda Junior mu muziki kureya muvuga niko byagenze mukanya gato turakomeza n'izindi gahunda nkuko twigeze kuzigukiranya kare ndagira ngo nsabe hari aba jeune hariya bakiri batoya bakuze bumva ibikorwa bya Junior bafata bariya bahanzi bari hano nk'abakuru babo nk'icyitegererezo cyabo ariko bakaba inspired cyangwa se ibikorwa inzozi zabo mu muziki bakagenda babifatira ku bantu benshi barimo na Jean-Luc umuryango nka Junior Multi System muziki reka mbasabe baturirimbire gatoya nyuma yaho turaza gufata umunota wo kumwibuka hanyuma nyuma y'uwo munota turaza kumva n'ubuhamya bwa bamwe mu bamuzi bongera kutwibutsa urugendo rwe rw'ubuzima ariko buri wese anafite ubuhamya yaba ab'umuryango yaba twabanye muri industry nk'uko tubyita buri wese afite ubuhamya ariko hari abateguye kugira ngo byibuze bahuze isano rye nawe buhamya muri mugoroba ibyo nibijya gukorwa nyuma ya zirandirimbo naza gusaba cyane cyane abafite amakamera hano kubera ukuntu hano hateye abavuga bari hano ababumva bari hariya namwe muri mu babumva muze gushaka ukuntu twimura aho duhagaze aya ma tripod yanyu mushobora kuyashyira ku ruhande gatoya kugira ngo ababari inyuma bemerere kugira ngo bajye barebana n'ubabwira muramukoze cyane kandi muri bubikore ndabizi ko hale turi kumwe muri mugoroba nimudufashe mu ndirimbo zikomeza kudufasha kwizera Imana nk'uko Junior yayizeraga no gukomeza abasize mukanya gatoya turanze dukomeza n'izindi gahunda muryango mukomeze gukomera shuti za Junior mu muziki n'ahandi mukomeze gukomera iyi ni ya ntore twavugaga mu kanya rugamba yaririmbiye yatabarutse ivuze impundu ihamiriza natwe dukomeze kuyikiriza duhamiriza aho yadusize hano ku isi murakoze cyane